Mwahisemo neza gukurikira televiziyo Rwanda ndi Fiston Felix Habineza ndaje ngo turebere hamwe amakuru agezweho mu gihe k'umunsi w'ejo hano mu Rwanda hategerejwe inama y'umushyikirano bamwe mu baturage baravuga ko biteguye kuyikurikira inama ikabigiye kuba ku nshuro ya 19 abandi bamwe mu baganire na televiziyo Rwanda batubwira ibitekerezo byabo ku bijyanye n'imyiteguro y'inama izabatangira ku munsi w'ejo Gahunda nziza cyane ituma umunyarwanda wese ashaka gutanga igitekerezo no kumva aho gahunda z'igihugu zigeze kandi zigatuma umuntu wese yumva akontribue wa participa mu mikorere cyangwa mu iterambere ry'igihugu cyacu umutekano wacu w'igihugu cyacu iterambere ry'igihugu cyacu ndibaza ibyo bintu ntibishaka kubura kuko ari byo bintu cyane cyane abanyarwanda baba bakeneye kumva Inama y'igihugu y'umushyikirano igiye kuba muri uyu mwaka ku nshuro ya 19 ariko hari ibikorwa byinshi bitandukanye byagiye biba bikomotse ku nama y'igihugu y'umushyikirano ndatanga ingero nk'uburezi bw'imyaka 9 ndetse na 12 ni igikorwa cyaganiriwe mu nama y'igihugu y'umushyikirano hanyuma kiza gushyirwa mu bikorwa kandi turabona koko mu byukuri ari igikorwa cyabyaye umusaruro ku banyarwanda ku bana b'u Rwanda ikigaragara nuko umubare w'abana batishuri waragabanutse kubera ko hagiyeho gahunda yo gufasha umubyeyi kugira ngo umwana yige hariho kumugaburira ku ishuri umubyeyi nawe agatanga umusanzu na leta ikagira ikishyiraho ikindi amashuri yegerejwe abaturage nta mwana ugikora urugendo ngo avunike ajya ku ishuri cyangwa ngo umubyeyi abure amafaranga yo kwishyurira umwana ku ishuri mbona icyo nacyo kiri kugenda kigerwaho mu rwego rw'ubuzima ibigo nderabuzima byegerejwe abaturage ndetse na poste de sante ni nyinshi yagize n'impinduka nyinshi urumva kuva ku mushyikirano wa mbere tukaba tugiye kugera ku mushyikirano ku nshuro ya 19 fashe nk'urugero ngira ngo mu mishyikirano ibiri heruka wa 17 na 18 cyane cyane hagiye hatorwa imyanzuro igaruka ku guteza imbere abaturage nko mu mwaka ushize twari dufite imyanzuro mu birebana n'imibereho myiza y'abaturage kureba ko twazamura mu buhinzi kongera umusaruro biragaragara ko rero cyane cyane uwo mwanzuro washyizwe mu bikorwa aho ngira ngo nagiye mbona ko no minsi ishize kugira ngo umusaruro uzamuke na leta yatugeneye ifumbire tutayiguze mu bindi mu mibereho myiza y'abaturage byabaye ngombwa ko abantu bamenya ko iyo mibereho myiza igomba gushingira ku bana biba ngombwa ko basaba ko umuryango kugira ngo utekane n'abana bagomba kuba babayeho neza badushyiriraho amarerero atandukanye mu midugudu kugira ngo ba bana bakiri batoya nabaze kugira ahantu barererwa rero ni inama dufata y'ingenzi iyo turebye mu bikorwa remezo tubona ko imihanda igenda ikorwa hirya no hino mu murenge cyangwa se hirya no hino muri ya mijyi yunganira Kigali ariko na hano iwacu bikahagera ugasanga niba hano hirya muri Kabarore barakora umuhanda wa kaburimbo ukata hagati mu ngo z'abaturage nibigaragaza ko muri icyo gihe cy'umwaka ibyatekerejweho biba biri gushyirwa mu bikorwa Abantu bamwe mu baturage rero twaganiriye na Televiziyo Rwanda bagaruka ku kamaro k'inama y'igihugu y'umushyikirano ariko kandi abasesengura ubukungu na politike nabo basanga inama y'igihugu y'umushyikirano ari umusemburo w'iterambere kuko ngo biganiriwe muri iyi nama biba bigamije ineza y'abaturage kandi no kubateza imbere uyu ni Ladislas Ngendahimana n'umwe mu basesengura politike ndetse n'ibyo u Rwanda rugenda rugeraho nawe yaganiriye na Televiziyo Rwanda uyu munsi Uyu mushyikirano ku nshuro ya 19 ufite umwihariko kubera yuko mbere na mbere ni umushyikirano uje hashize imyaka 30 habaye genocide yakorewe abatutsi ariko ni n'imyaka 30 u Rwanda rubohowe ni umushyikirano rero buriya mu buryo bw'imikurire y'umuntu n'imibereho ye imyaka 30 umuntu avuye mu cyiciro cy'urubyiruko abatangiye kujya mu cyiciro cy'abakuru no kuvuga ko uyu mushyikirano noneho ugomba kugira umwihariko wo gusubiza amaso inyuma ukareba umwihariko w'urubyiruko n'igihugu kimaze navuga ngo kimaze kubyiruka noneho gitangiye kujya mu rwego rw'ubukure ariko ni n'umushyikirano ubaye mu byukuri mu gihe abanyarwanda bageze kuri 65% bafite munsi y'imyaka 30 no kuvuga ko umwihariko w'urubyiruko ha mu buzima bw'igihugu haba no mu buzima bw'abenegihugu umwihariko w'urubyiruko ugomba kugaragara
muri uyu mushyikirano. Uko mbitekereza mu mitekerereze, ntabwo umwihariko imyaka 30 nyuma Jenoside yakorewe Abatutsi, imyaka 30 Rwanda rubohowe, uyu mushyikirano ushobora kuba uzavamo imyanzuro idasanzwe izayobora u Rwanda mu yindi myaka 30 iri imbere. Ariko kandi tukiri kuri iyi ngingo, ibyiciro by'abaturage batandukanye bo barifuza ko mu nama y'igihugu y'umushyikirano igiye kuba ku nshuro ya 19, ikintu cya serivisi cyane cyane z'ubutaka ndetse no kwegera abaturage mu cyaro byakwitabwaho mu rwego rwo kuzamura iterambere n'imibereho yabo. Nkanje by'umwihariko ndatekereza yuko uzaba umwanya mwiza wo kureba uburyo twakwiga, kuko murabizi ko mu karere ka Rutsiro twagize ibiza bikomeye, uburyo abaturage bagezweho n'ingaruka z'ibiza, uko bafashwa n'uburyo bwiza bwo kwirinda ibiza mu karere ka Rutsiro muri rusange. Icyaro kigomba kwitabwaho by'umwihariko, ntibagume mu mujyi ngo bumve ko ibyo byarangiye, kuko ntekereza ko ibintu byose byaba imirire, byaba ibihingwa, byaba ibiki, ibitunga iyo mijyi bigomba kuzavaha mu cyaro. Abangira rero ngo bahashyire imbaraga mu ngengo y'imari bagenda bategura, baze mu cyaro barebe ibikorwa biri guhangwa byashobora kugirira abantu benshi akamaro, baze babishyigikire, babishyiremo imbaraga. Ubworozi bunogejwe neza, ntekereza ko ibitumizwa hanze bikagabanuka. Niba tekereza nko kuba haraba inama, haraba abashyitsi, ugasanga inyama zakiye abashyitsi zose zavuye South Africa, ugasanga inkoko zakiye abashyitsi zavuye muri Kenya, icyo ni ikintu kinatangaje. Inkoko ni ikintu cyera vuba n'urugero. Inkoko ikintu kiboneka mu minsi 45-50, kugira ngo mwitegure abashyitsi umwaka wose mugitumize mu mahanga, icyo ni ikibazo kiba gikomeye ndetse utashobora gusobanurira umuntu wese. Nongera kugaruka kuri serivisi zihabwa abaturage. Serivisi cyane cyane zirimo ubutaka. Usanga kenshi buri muturage wese icyakora business, kwikorera cyangwa se byinshi bigaruka ku butaka. Aho dutuye ni ubutaka. Rero ubusanga abaturage benshi ba complaininga ku butaka, ku bintu bijyanye n'ubutaka, serivisi zihabwa abaturarwanda ku butaka. Wenda bishobora kuba bikorerwa mu ikoranabuhanga, ariko havugurura ikoranabuhanga rijyanye n'ubutaka kugira ngo serivisi zihabwa abaturage zikomeze zigende neza. Hari ubutaka bwagiye bubarurwa mu gihe cyo kubarura, bukabarurwa ubu ngubu bakaba badafite ibyangombwa by'ubutaka, cyangwa se ugasanga icyangombwa cyanjye cyahawe wowe, ariko wowe waje kugera igihe ujya nko hanze mu mahanga kandi icyangombwa cyanjye kikubaruyeho. Rero kugira ngo unzabone cya cyangombwa cyanjye gikosoye udahari wowe ngo unyandikire, bigenda bigaragaramo ibibazo biba bisaba ngo nkubone, kandi wenda rimwe na rimwe ntaho ndi bugukure. Urabizi ko gutanga wenda n'ikirego mu rukiko bisaba amafaranga, ugasanga abaturage bamwe na bamwe nta mafaranga bafite yo gutanga icyo kirego, bigakomeza gutya akabaho nta cyangombwa afite mu by'ukuri, kandi wenda hakabaye harebwa uburyo ibyo byangombwa byarebwaho, uwo muntu akabona ubutabera mu byangombwa. Ibibazo byugarije urubyiruko nk'urugero gutwita kw'abana bakiri bato b'abakobwa, mbese n'abavuye muri bavuye mu muhanda mu mihanda, byatuma hagira ikintu kiyongera mu iterambere. Hariho urubyiruko rwinshi mu Rwanda rudafite icyo rukora. Icyo numva njye cyaganirwaho cyane ni ukureba ibisubizo bishobora gufasha urubyiruko kwihangira umurimo bakiri ku rwego rwo hasi, bakiri abajene batoya. Cyane cyane ibyo ni byo bigahera muri education hasi ku mwana wo muri primaire. Umuntu ntategereze kwihangira imirimo ariko asoje kaminuza, ahubwo iyo spirit ikajya mu bana batoya, abana bo muri primaire, kugira ngo azakure yumva atazasaba akazi. Abana benshi bigabumva bazaba abaganga, bazaba abacamanza bakomeye, batozwe icyo kintu cyo kwihangira imirimo. Abana bamwe mu baturage bagarukaga ku byo babona byakwibandwaho mu nama y'igihugu y'umushyikirano izatangira ku munsi w'ejo. Muyandi makuru, mu gihe hari abaturage hirya no hino mu gihugu bagaragaza ko batinda kubona ingurane y'imitungo yabo yangijwe ahanyujijwe ibikorwa remezo, Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu MINALOC yizeje abaturage ko iki kibazo kigiye kuzarangira burundu, dore ko ngo cyagiye no mu mihigo y'uturere. MINALOC ivuga ko kugeza mu mpera z'umwaka ushize amadosiye angana na 81% yujuje ibisabwa yari yamaze kwishyurwa mu gihugu hose. Ibindi kuri inkuru reka tubibaze Tuyisenge Adolphe. Ku muhanda wa kaburimbo yoroheje witwa Maraba Rusenge Ngera urimo kubakwa mu karere ka Nyaruguru,
bamwe mu batuye mu kagari ka Gikunzi mu murenge wa Rusenge hamwe muhunyura barerekana uko imirima yabo n'imyaka byangijwe n'uyu muhanda ndetse bakanabarirwa ingurane ariko ntibazihabwe banyoroneye ishyamba ahantu bubatse iteme hepfo ahangaha kuri no muhanda iyo shyamba barajyangiza n'iryo ryari rihunze none habonimo n'ishyuko aba rero ntazi aho bitira kuko dosiye sarat twarazujije hangijwe amavoka amapera ibiti byasakarane byari biteye ku muhanda imyembe ibyo byose urumva byaringira kamana kuko ryari iterambere ryanjye bwitenda n'iterambere ry'igihugu cyo nabyo byarangijwe urumva ntangurane yabyabonetse yendaga umuntu abe yatera ibindi muri aka kagari gusa abagombaga kwishyurwa bose ibyangijwe bari 48 icyakora ngo ababonye ingurane babariwe ni 21 gusa mu gihe abandi bo bamaze amezi 9 bategereje bwe ukuntu umuhanda waje harukanyicira umurimo nuko tawureze ni isuri banteje isuri ubundi banteza n'ubukene ntibatwishyura amafaranga yayo ibyo izo mbuto zangijwe cyangwa izo kawa cyangwa iki hari umusaruro byangwa bikunda ari uto umuntu yabariraga kuzavaho ukagira kitezaho umuntu mu mibereho haba kwiga cyangwa no kuzamura urugo cyangwa imibereho y'umuntu ku giti cyiwe nk'uko abaturarwanda bagenzi bacu bishyuwe natwe twakwishyurwa ibyacu byangijwe tukagira icyo twiteza imbere ikibazo cyo gutinda kwishyura ingurane ku baturage baba barangirijwe imitungo hanyizwe ibikorwa remezo bitandukanye cyakunze kugarukwaho minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Musabyimana Jean Claude avuga ko ubuhashyizweho itsinda rihuriweho kuva ku rwego rw'uturere mu rwego rwo kwihutisha ikemuka ry'iki kibazo ndetse ngo byanashyizwe mu mihigo y'uturere ku buryo abaturage bagifitiwe ibirarane by'ingurane baza kwishyurwa vuba twabigize umuhigo mu nzego z'ibanze aho buri karere ubungubu kahawe inshingano zo gukurikirana bakajya ndetse tunahura duhura regulierement hagati yacu inzego zishyura ndetse n'ikigega cyacu aho dukura amafaranga ni muri minisiteri y'imari n'igenamigambi tuganira uburyo ibintu byose byishyurwa ku buryo dosiye zisigaye kwishyura zitaruzuza ibisabwa zifite imyezi kuri 13 twumvikanye ko nazo zishyurwa mu bidatinze noneho ari ku turere bagakurikirana ko izo dosiye koko zuzuye zishyikirijwe minisiteri y'imari n'igenamigambi nazo tugakurikirana ko abantu bose bishyurwa minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu ivuga ko kugeza mu kuboza umwaka ushize amadosiye angana na 81% ariko yujuje ibyangombwa byose yari yamaze kwishyurwa ndetse ngo uyu munsi hasigaye amadosiye afite agaciro ka miliyari 13 z'amafaranga y'u Rwanda nayo ngo biri gukorwaho ngo banyirayo bahabwe ingurane Tuyisenge Adolphe mu karere ka Nyaruguru Urakoze cyane Adolphe bamwe mu bakora umwuga w'ubuhinzi hano mu mujyi wa Kigali ndetse no mu nkengero zaho bavuga ko umwanya abandi bafata nk'ikiruhuko cyanyuma y'akazi bo bakoresha mu bikorwa byunganira ubuhinzi bwabo ibingo bigatuma umusaruro wabo wikuba inshuro nyinshi Jean Paul Maniraho ari kumwe na Jean Claude Habonimana barakomeza kuko nta masaha tugira yo ahuna niriwe ni huruhukira Abenshi muri abahinzi baganiriye na Arabie bavuga ko umuhinzi uhinga mu murima we afata isuka hagati ya saa 12 na saa moya za mu gitondo akayirekura hagati ya saa 8 na saa 9 z'igicamunsi ariko ngo mu masaha ya saa 6 hari akaruhuko k'iminota mike bafata mu rwego rwo kurengera igifungo k'umuhoza Marie Jeanne wo murenge wa Muyumbu akari ka Rwamagana abisobanura ubwo umuntu akoze gonge niki ahera mu gitondo agafata poza y'iminota nka 30 byibuze iyo saa sita zigeze ubundi yamara kuruhuka saa 7 bagasubira mu murima bagahinga bakageza saa 9 ku rundi ruhande abahinzi bavuga ko amasaha yo guhinga ashobora gutangira mbere cyangwa nyuma yagenwe bitewe n'ibindi bikorwa byunganira ubuhinzi nyirizina byuka nka saa 11 za mu gitondo nkajya gushaka ubwatsi bw'itungo saa 12 nkaba ndarangije nkabusinka itungo nkarisigira ubwatsi nkaza mu kazi k'ubuhinzi kuko hari umuntu ufite gusubira yakaba yatera n'intabire akajya gutera intabire bitewe nuko igihe cye kingana hari igihe avuga ati wenda reka ntera aka gatabire nkavane mu nzira ejo nzongeye guhinga ahandi abenshi mu bahinzi baganiriye na Arabie bavuga ko umushahara w'umuhinzi uhinga mu murima we uri hagati y'65,000 n'200,000 batabariyemo ibyo kurya baba bajyanye mu rugo gutunga imiryango yabo bavuga ko watejwe imbere n'ubuhinzi nta kindi yararikira ariko nk'uyu murima munsanzemo ubu wenda tuvuge mpakura imboga 200 nk'iyi mifungo mbafungiye 180 mu cyumweru 8 mu cyumweru
ayo mafaranga afatwa n'abantu nawe rebo ubu buso ko bungana subuso butose nkubiterambere rya mbere n'imituweli rya kabiri ndi murejo heza n'umutware wanje twese turakorana abanyeshuri babasha kurihirirwa ahubwo hari n'umuntu ujya wibaza ngo umuntu w'umuhinzi arihira umunyeshuri akageraho arangiza sogunderi ayakuye ariko ubuhinzi bwo rwose ntago nabusubiza inyuma ubuhinzi n'iterambere bavuga ko ibanga ryo gutera imbere mu buhinzi ari uguhinduranya ibihingwa no guhorana umusaruro ku bahinzi benshi ikiruhuko bagifata ku wa gatandatu cyangwa ku cyumweru umunsi baba bageneye gusenga Imana kandi ibihingwa byo mu mpeshyi n'ikindi gihe kitari rusange ku bahinzi bose nibyo bigira amafaranga menshi ariko kubigeraho ngo bisaba kwigomwa no gukoresha uburyo budasanzwe ko kuvomerera gutera imiti irwanya udukoko n'ibindi Jean Paul Maniraho i Kigali Urakoze cyane Jean Paul. Abanyeshuri biga mu ishuri ry'imyuga n'ubumenyingiro rya Cyaneka barasaba ko hihutishwa imirimo yo kubaka inzu y'uburyamo kuko abahungu biga muri ishuri bakirara mu byumba by'amashuri. Reka ibindi tubibaze Mbarushimana Pia. Mu kwezi kwa 10 imirimo y'ubwubatsi muri TVT Cyaneka yari yarahagaze. Icyo gihe abanyeshuri bariraga mu mashuri akaba ari naho barara. Kuri ubu ngubu abanyeshuri barishimira ko bimwe mu bibazo bimaze gukemuka abakobwa bafite aho kuryama heza ndetse nta nubwo bakirira mu mashuri ibintu bishimira cyane. Biri kudufasha cyane kujyanye n'imyigire urikumva mbere twariraga mu maklase then tukayakoropa barimo bakabura uko bigisha bakaza basanga amasaha yarangiye ku ngubu nawe biri kubafasha cyane kandi natwe bikadufasha gukorera kugira time management. Ku rundi ruhande ariko nubwo abakobwa bo bafite aho kuryama abahungu bo biracyari imbogamizi kubera ko na magingo ya baracyaryama mu mashuri ibintu bavuga ko bibangamiye cyane biratugora cyane hari ubwo tumara kwiga ugasanga igihe cyo kuryama niba kigeze ugasanga bibaye ngombwa yuko twigizayo intebe ugasanga turyama mu makarasi biracyari ikibazo kidukomereye bikatugiriraho ingaruka mu gusubiramo amasomo niba uzi neza yuko ugiye kujya muri etide mu kanya ugasanga uri kwimura uburiri mu kanya ukahigira bitugiraho ingaruka zikomeye cyane mu bijyanye n'imyigire. Mu kwezi kwa 11 nibwo imirimo yasukuwe muri iki kigo. Rukundo Onesphore uhagarariye ibikorwa by'ubwubatsi ashimangira ko mu cyumweru kimwe abahungu nabo bazababonye inzu y'uburyamo kandi ngo n'indi mirimo isigaye nayo irarangira vuba. Ubu ngubu loje igeze kuri 89% ku ijana. Urumva ko mu byukuri turimo twihuta ariko tukaba twagize imbogamizi y'urutare rugaragara muri zone y'amakoro bituma habaho kutindira ko kubona fosse septique cyangwa se amapuy perdu akariyo mpamvu dufite igihe cy'ukwezi n'igice kugira ngo imirimo yose ibe yarangiye muri rusange ariko mu madorotwari abanyeshuri b'abahungu mu cyumweru gitaha baratangira kuzibamo kugeza ubu muri TVT Cyanika harimo amashami abiri yonyine yubaji ndetse n'amashanyarazi umuyobozi w'iri shuri Bizimana Jean Bosco asaba inzego bireba kongeramo andi masomo hashingiwe ku bikenewe cyane ku isoko ry'umurimo ariko turifuza ko wenda nibura mu gihe kizaza hashobora kuzanga mekanike cyangwa se akaza y'ubwubatsi ishami ry'ubwubatsi cyangwa se akaza na elektroniki kugira ngo noneho abana babone amashami bifuza cyane kuko urabona abantu benshi uwo bifuza kugira ngo babone imyuga ifatika mbese ya vuba vuba kugeza kujya hirya no hino murazi ko rero nk'amagaraje hirya bahari n'ibiki biba bihari kubaka ntagihe abanyarwanda batubaka yewe none hari n'abava mu gihugu cyacu bakajya kubaka hanze y'igihugu bivuze ngo rero ni amashami akenewe cyane. Icyo kigo cy'imyuga n'ubumenyingiro cya TVET ya Cyanika kigwamo n'abanyeshuri 227 aho umubare munini ari abakobwa 121 n'abahungu 106. Icyiciro cya mbere kiraza gukora ikizamini cya leta muri uyu mwaka kubera ko iki kigo kimaze imyaka 3 gitangiye. Mbarushimana Pio icyanika mu karere ka Burera. Tuve mu karere ka Burera tujye mu burasirazuba hari aborozi b'inzuki bo mu karere ka Nyagatare bo bishimira ko kuva batangiye uyu mwuga ngo byabafashe guhindura imibereho yabo igana aheza. Gusa ngo haracyari imbogamizi zibangamira ubworozi bwabo harimo n'uburwayi bufata inzuki bituma ziva mu mitiba yabo zikigendera bityo bikabatera igihombo. Icyakora inzego zibireba zitangaza ko zatangiye kwiga ku mbogamizi zose zibangamiye ubworozi bw'inzuki mu Rwanda kugira ngo zifatirwe ingamba. Ibindi kuri nkuru reka tubyumve mu nkuru twateguriwe na Kanyumba Beata. Kugeza ubu mu karere ka Nyagatare habarurwa aborozi b'inzuki cyangwa se abavumvu basaga 130 bibumbiye mu makoperative agera kuri 15.
hafatwe ku rugero rwa koperative twisunganiye bavumvu bo mu murenge wa Gatunda igizwe n'abanyamuryango bagera kuri 28 bakaba bamaze imyaka 4 bakorera hamwe ubworozi bw'inzuki bumvikanisha ko bamaze gutera intambwe yo kugira imiti bakijyambere gera ku 120 bakabibangikanya n'iya gakondo bagifite igera kuri 50 icyo bahurizaho nuko korora inzuki byabongereye ubushobozi bwo kubaho neza bo n'imiryango yabo dusanga uyu mwoga tagoye cyane kuko inzuki wamaze kuzibona zikajya muri ya mizinga kinyarwanda cyangwa se niya kijyambere uko wazigejejemo ntabwo bisaba kwahira nko kwahira ingurube cyangwa inka ahubwo we uzicungira umutekano gusa ugategereza umusaruro ntabwo bigoye kandi ntabwo bisaba ibishoro byinshi cyane ubu nge nikuriye mu murima wanjye uhagaze nk'1,800 banguriye mihene banyubakira inzu bakuraho amabati ashaje banshyiriraho amashyashya banyubakira umusarani wa kijyambere Saba vumvu gusa bavuga ibyiza bakura mu bworozi bw'inzuki n'abatuye mu gicu mu bworozi bukorerwamo aho igatunda bishimira ko babona ubuki hafi yabo kandi ku giciro kiri hasi hagiranijwe n'abandi kandi ubuki bakishimira umaro wabo harimo nuko bunafatwa nk'umuti w'indwara zitandukanye tubona ku giciro gikeye buradufasha ubwo tubuvura turabwivuza tukabuvuza n'abana kuko hari indwara buvura mu karere ka Nyagatare nubwo habarurwa aborozi b'inzuki bose hamwe basaga 100 ngo ubwo z'ubwinzuki ntiburatera imbere nk'ubundi bworozi bw'amatungo asanzwe muri aka karere gusa umuyobozi w'akarere ka Nyagatare wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Matsiko Gonzague avuga ko hari ibyatangiye gukorwa mu rwego rwo guteza imbere n'ubuvumvu dufatanyije na pariki y'Akagera hari amafaranga agenerwa uturere by'umwihariko duhana imbibi na pariki y'Akagera tukaba dufite abavumvu tumaze gutera inkunga amakoperative agera hafane ibyo byose no kugira ngo hashyirwemo imbaraga mu guteza imbere ubworozi bw'inzuki mu karere kacu ka Nyagatare icyakora abavumvu mu mbogamizi bahora nazo zibangamira ubworozi harimo n'ibyo bita indwara ifata inzuki zikigendera ntizigaruke mu mitiba nk'uko bivugwa na perezida wa koperative twisunganiye Nzabona Ntuma Jean Claude cyane cyane hari uburwayi buzamo bita ikinya ubwo burwayi bukunze kuza mu mitiba ugasanga inzuki zirasheshe ziragiye nyamara inzobere mu bijyanye n'ubworozi bw'inzuki akaba n'umukozi w'ikigo gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi mu Rwanda rabo bwana mwiza wiri asobanura neza igituma inzuki zishobora kutagaruka mu mitiba yazo cyangwa se zikanapfira hafi yayo ngo biba byatewe n'imiti imwe n'imikoreshwa mu buhinzi ariko ngo buharakigwa iby'iyo miti kugira ngo hafatwe ingamba kimwe n'ibindi bikibangamiye ubworozi muri rusange ibintu bikibangamiye ubworozi bw'inzuki ni byinshi nshobora kuvuga kuri bimwe ari ibikoreshwa ry'imiti yo mu buhinzi ariko iyo koreshwa ry'imiti mu buhinzi nabwo ari imiti yose n'ubwoko bw'imiti bita organophosphore na neonicotinoid ni imiti iyo bateye mu bihingwa cyane cyane imiti batera mu nyanya imiti batera mu mbuto zitandukanye izo kiyo zigiye guhova cyane cyane ku rukunda byo zazo ari giye zifa ari giye ziyoba aho kugira ngo zibashe gusubira mu muzinga aho zavuye zikajya handi mu ngamba twashyizeho turacyakomeza gushyira imbaraga mu kwiga kubijyanye n'iyo miti iterwa mu buhinzi k'inzuki kiga uburyo burambye bwo kurwanya indwara mu bice bitandukanye by'igihugu kugeza ubu mu Rwanda habarurwa abavumvu basaga 120 naho amakoperative yabo akabagera kuri 200 Kanyumba Beata mu karere ka Nyagatare tugume mu burasirazuba mu karere ka Gatsibo aho abaturage bivuriza ku bitaro bya Ngarama bavuga ko bishimiye ko ubu ngubu bikorwa byo gusana inzu ndetse no kubaka inzu nshyashya kuri ibitaro bigeze aheza bakavuga ko bizafasha kubona serivisi nziza kurusha izo bahabwaga kuri ibi bitaro Valence Niyonkuru Hashize amezi 3 imirimo yo kuvugurura ibi bitaro bya Ngarama itangiye nubwo hari aho yakomwe mu nkokora n'imvura imaze iminsi igwa ku ikubitiro icyiciro cya mbere cy'aya amavugurura kigizwe n'inyubako zirimo n'izitangirwamo serivisi z'ububyaza cyangwa se maternité ni inyubako imwe igeretse kabiri ni ukuvuga ngo hazaba harimo ibyumba byo kubagiramo abarwayi Ibi bitaro bya Ngarama bimaze imyaka isaga 40 byubatswe ndetse mu bigaragarira amaso hari inyubako zabyo zamaze gusaza ku buryo zitakijyanye n'igihe uretse uku gusaza abahivuriza bavuga ko naho bahererwa serivisi ari hato cyane ku buryo bidindiza imitangire y'izo serivisi bahabwa
ariko bakemeza ko kuvugururwa kw'ibi bitaro bizakemura imbogamizi zose zabangamiraga imitangire ya serivisi. Byari bishaje cyane, imvura yagwaga, amashahi, amazi akadusanga mu nzu tukabangamirwa nk'ababyeyi. Ikindi kiyongeraga kuri ibyo bintu, ibitanda byabaga ari bikeya, hakaba ngombwa ko ababyeyi babafatanya ari ababyeyi babiri, hakavamo ubyayi imange ebyiri, iminja zikabesha ku gitanda ababyeyi, ubwo umutekano ukaba mukeya cyane. Ukutwitaho nk'abaganga n'ubushobozi bikubera ahantu hato yatisanzuye bikaba angama, ariko twishimiye yuko umusaza Perezida Paul Kagame yatwitayeho akadutekerezaho cyane. Ibibazo bigiye gukemuka rwose, nk'ababyeyi turishimye cyane, turanezerewe, turabyibushye. Bitewe n'ukuntu ababyeyi ku gitanda bari begeranye n'abana, umwe yarebaga hepfo undi haruguru mu buryo bwo kwiyaranja muri make. None ibintu bigiye guhinduka, turashimira umukuru w'igihugu cyacu Paul Kagame. Ibitaro bya Ngarama bisanzwe bikorana n'ibigo nderabuzima 11 birimo 8 byo mu karere ka Gatsibo na 3 byo mu karere ka Nyagatare, bikaba byose hamwe bifite abaturage basaga 230,000 bahashakira serivisi z'ubuvuzi. Umuyobozi mukuru w'ibi bitaro Dr. Nzambimana Jean Bosco nabashimangira ko kubivugurura ari cyo gisubizo kirambye cyari gikenewe. Ibitaro byari bimaze gusaza, ndetse naho twakirira abarwayi ubona hatangiye kuba hato, kubera ko n'abaturage bo muri aka gace bamaze kwiyongera cyane, ko twakira abaturage bo muri Gatsibo zone ya Ngarama ndetse n'abaturuka Nyagatare ari abarwayi bakomeje kwiyongera, kandi n'inyubako twe dufite ntabwo zari zigezweho ku buryo rwose kuba uyu mushinga waratangiye ni igisubizo ku baganga ndetse no ku baturage bagana ibitaro byacu. Kuvugurura ibi bitaro bya Ngarama bizatwara miliyari zisaga 6 z'amafaranga y'u Rwanda, aho icyiciro cya mbere biteganyijwe ko kizarangirana n'uyu mwaka w'2024 kigeze hafi ku 10%. Ni ibitaro kandi bizubakwa mu magorofa maremare bizwi nka etaje, mu rwego rwo kubahiriza politiki z'imikoreshereze y'ubutaka kandi serivisi zigatangirwa ahantu hamwe. Valence Niyonkuru, Televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Gatsibo. Urakoze cyane Valence Niyonkuru, ni nawe kandi dusoje amakuru yacu y'aka kanya. Reka mbararike kuza gukurikirana andi makuru mu kanya ku isaha 2:00. Ngendi Fiston, Felix Abineza, umugoroba mwiza.